honorable Bamuriki Edward yarafunzwe ubu ngo bari mageragere umuvugizi wari bwa bitangaje ko mageragere yamwakiriye ariko mu ijambo rimwe nagiye mbona kuri muri commentaire hari ibibazo biri nshaka kukubaza kuri Bamuriki Edward kuki abantu benshi muri comment bagiye bavuga ngo baburira abantu bagiye asanze mageragere bati iyo ni intasi ya FPL ari kuba reka mbivuge kuba icyambere ni umuntu icyakabiri ni umunyarwanda ikindi cyaza cyakabiri ndakubaza kuri bwana Bamuriki Edward kuki afungwa byatunguye abantu benshi mu mbaga nyamwinshi cyangwa mu mitwe y'abantu kuki hari harimo ko Bamuriki atazafungwa kuko ndabyibuka ubwashize tuganira nawe wabishidikanyagaho shanundi nibyo tumaze imitsi tuganira aho nkabona abantu bane yamabuye nayo batagusize bagutera amabuye se kugira nino kesi ndabonye umugabo witwa Pastor Claude ngo yagiye kanyara arasenga uti bankura iki najya muri gereza nzamburwa izina ry'ubupasteri nzajya mu kabari ncuruze inzoga nkiremo n'amaroji y'indaya Albert Niyonsaba Baraka TV yego sina pasteri na sinzi ni mpamvu mu kuvuga ngo pasteri Claude yitwa Niyonzima Claude ndamuzi sina we wenyine hari n'abandi benshi nzi bagenzi be biyita abapasiteri biyita abavuga butumwa biyita njye nuko mbivuga kuko sinzi ababibise sinzi rero narabyumvise ngo yagiye kanyarira narabyumvise narabyumvise ku iradiyo imwe gutya ngira ngo nejo nyuma y'uko Bamuriki hatangarijwe ko ribu yamugeze kuri gereza ya Mageragere muri iki kiganiro rero ntabwo uyu munsi imbere y'iyi mikoro nshaka kumuvuga ariko nibiba ngombwa igihe nikigera nzamuva imuzingo ku mpamvu imwe gusa imageragere amategeko arahari guca ibikuba guca ibikuba gutera abantu ubwoba gushishikariza abantu kujya gukora ibibi smako yo bavuga bari gusenga gutera abantu ubwo bakavuga ngo isi yarangiye urwanda rwarangiye umunsi w'imeruko waje cyo no gutera ni itera bwoba amategeko y'urwanda ntabwo ibyo bintu ntabwo ajya ntabwo abyemera undi nawe akajya hariya ngo kanaka nafungwa si Claude warumbiye niyo nzima ngire ndamwita niyo nzima Claude wowe umwita uko ushaka se yari yabaza abapotere rya njyewe we simbi ntajya bivuga reka nanjye nza pasiteri umwana mu batamye njyewe ubu nawe uraje utubwire ko ugiye kujya uhanura sasa ndi umwana mu batambye reka mbagire inama bariya abantu bagenzi gake bagenzi gake nyambabona mba mbareba rwose bo Claude niwe yaravuze ngo Bamuriki ntazafungwa ngo nafungwa harya ngo azacuruza akabari n'ibyumba by'indaya abwamburwa nandi se waba umuhaye se nta bitari ngombwa kugarukaho baba amafaranga urashaka kugura imodoka nta nabo wumvise bavuga ko bagiye kugura indege nta wumvise cyangwa urabitinye rugagi ntabwo yavuze ko agiye kugura indege ko yavuye no kuyirambagiza ubu se igihe yagendeye yagiye kuyizana ko atarayizana se igihe yagendeye hari ubwo ava mu bise azayizana nawe peyiporute nashaka kukuganisha cyangwa kurasa ku ntego yo kuvuga ngo icyo bita extorsion ni ubwambuzi bushukana iwacu mu gihugu cyacu precise
Precise. Ntabwo gitwaze hano eko ugesera azabikivuga kindege ubu ntigi hari ni gitwaze. Gitwaze ni wamwe eko bazubaka ikivuga kindege kikanombe. Ngo yavuze kugesera kitagitara. Ibya gitwaze ni ushaka kubimbaza. Nabyo uzaze mbikubwira. Wewe ubwo ni wizi tukakurwanya umurimo w'Imana. Haru nteye buyese. Ese nimba abantu cyangwa se arimenyetso bihari byemeza ko yabihanuye mbere bikaba bisohoye cyita ari kwemera ko ari by'ukuri. Ninde wavuze ngo yeretswe ko umunsi w'imperi uzamu 2000. Niyo byibuka ariko se kuri umwana. Kubera ko ejo bundi bashobora kuzisanga bagonze urukuta rw'amategeko. Icyo hundira urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyahari nuko bariya bose uriya nuko mutabimenye ariko ngiye mu kazi kange no kunyamakuru ari byo menya benshi barabahamagara nabwo batari ko dore ibyo umaze iminsi uvuga dore ibyo uvuga birakuganisha bishobora kukuganisha mu bya bakabikwereka rwose ibyo wavuze. Ikiza nuko hari abahita babibona bagasanga ntibari babizi bakanashimira ribu bakavayo bahinduka bahindura ibyo bavugaga ariko by'umwihariko kubijyanye n'umugabo witwa Claude Niyonzima ndamugira inama imbere y'i kamera imbere y'i mikoro ya Baraka TV nabonye muganira cyane nanjye nzamutumira tuganire Tanagani na ni jambo rimwe nagabanye muvuduko mu byavuga. Yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari. Natwe turakomeye turashima Imana. Ndi Albert Niyonsaba, Chris Screen zacu uno munsi twagarutse kuganira na bwana Asmani niyo nambaza. Numunyamakuru ubimazemo igihe imyaka irenga 20 nakubwiye ko hari impamvu nyinshi zo kuganira nawe akaduha kubunaribonye na experience afite mu kazi dukora by'umwihariko ndetse niba biri kuvugwa muri sosiyete nyarwanda afite byinshi atangaho ibitekerezo bitewe nuko abyumva twe tuganira namwe nababwiye ati nta muntu dutuma dutanga ibitekerezo byacu bwite utagira ngo tuba turi intumwa z'abantu runaka gusa itangazamakuru nyine ibeho gutanga ibitekerezo by'umwihariko byubaka ndetse no kugira abantu inama. Asmani tubaha ikaze kuri Baraka TV nanone. Mwakoze cyane Baraka TV Niyonsaba Albert. Murashima Imana. Cyane rwose. No munsi se ko mwitonze cyane byagenze bite? Nese sanswe ni umunyamahane. Oya agera umunyamahane. Uretse ko mbyemera. Ndabyemera. Kugira amahane ngamije kurwanya ikibi ibyo ntapfunwe bintera nta nuwo mbisabira imbabazi. Kugira amahane ugamije kurwanya ikibi ntapfunwe nta nuwo mbisabira imbabazi. Kugira amahane ni ukuvuga ngo ushyire imbaraga mu kurwanya ikibi no kongera imbaraga mu guharanira ibyiza. Yego. Amahoro mu bantu, umutekano, ituze, byose bigamije kubaka igihugu cyacu Rwanda na sosiyete nyarwanda. Hari imbogamizi mujya muhuriramo nabyo kubera ko akenshi iyo umuntu aragaragaje amarangamutima bamwe bamwita ukunda igihugu kurusha abandi bla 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 mwebwe nta mbogamizi mujya muhuriramo nazo zijyanye n'ibyo bintu. Imbogamizi zo kurwanya ikibi cyangwa guharanira ibyiza mu gihugu cyawe izo ntazo nshobora guhura nazo cyangwa uhura nazo ukazirengagiza. Noya ntazo ntazo kuko iyo wiyemeje ikintu uragikora cyane iyo wiyemeje icyiza by'umwihariko iyo uharanira uburenganzira, ituze n'amahoro, ibyiza byose by'igihugu cyawe cyangwa bya sosiyete yawe. Birumvikana nk'ubu ngubu ugerageje kurwanirira Albert, hari abantu uko byagenda kose
batanyifurize ibyiza uko byagenda kose iyo ukora ibyiza harababirwanya yenge hagurukira kubarwanya ahubwo ashobora kunsinda yego nibo navugaga rero ntabwo yibura n'ibogamizi zabo mu ijambo rimwe reka kanerwe nkubwire ngo nta na rimwe ntibyigeze bibaho ibishoboka ubu ngubu ntibizanabaho ko ikinyoma gitsinda ukuri ukuri kuzahora hejuru ya byose niko ngo mu ijambo rimwe niko mbwiye niko nkubwiye ariko ni nakukuri niwe niko kuri niko kuri nta mbisubire munsi nta na rimwe ikinyoma kigeze gishobora kugeza uyu munsi cyangwa kizatsinda ukuri igeza ku munsi w'imperuka ugashije twagiranye ikiganiro ubu ni ubwa gatatu tuganiriye namwe mbona ari commentaire zagiye zishimira ko twaganiye hari izindi nazo zavugaga ziti no muntu mwamujyanye ibintu nk'ibyo nyine byanjye nditwavugaga kuko twiganiriraga kubita rikugenda neza by'umwihariko mu murimo w'Imana ejo bundi nabonye ibintu byari mu gospel mbona umuvandimwe Code n'umupasteri hano ati bamora iki nazafungwa arangije arafungwa mbere na mbere reka tutari twitsa cyane ku bakozi b'Imana reka mbanze njye kuri dosiye ya bwana honorable ariko ubanze uvane n'icyo kintu narakubwiye ngo uzaze by'umwihariko tuganire kuri icyo kintu kuri iryo jambo abakozi b'Imana icyo bugishyize ku ruhande bizakugarure tuvuge kuri icyo kintu sibyo ibitari ibyo muri iki kiganiro urase ku ntego umbwira uti kanaka hari bivugwa kuri kanaka hari biriho hari birimo kuvugwa muri ino minsi nuko ndabasa ku ntego reka mbanze ndase ku ntego mbere na mbere bwana honorable bamuriki Edward yarafunzwe ubu ngubu ari mageragere umuvugizi wa Libya arabitangaje ko mageragere yamwakiriye ariko mu ijambo rimwe nagiye mbona kuri muri commentaire hari ibibazo biri nshaka kukubaza kuri bamuriki Edward kuki abantu benshi muri comment bagiye bavuga ngo baburira abantu bagiye asanze mageragere bati iyo ni intasi ya FPL Icyo nicyo kibazo nyinshi. Icyo nicyo kibazo cy'ambere nakubaza kuri bamuriki Edouard. Igisubizo cy'ambere nuko atari byo ariko ibyo ni ibyanjye. Igisubizo cyanjye ngo haye. Hari n'ababibona ukundi. Ari nabo babivuga, ari nabo babyandika. Ariko kuri jyewe bamuriki Edouard kuba reka mbivuge kuba icy'ambere ni umuntu. Icya kabiri ni umunyarwanda. Sibyo? Icya gatatu u Rwanda ni igihugu kigengwa nungere kuko si ubwa mbere mbivuze nungere nzibutse kuko narabigoroye na uti wagoroye iki nagoroye imvugo ivuga ngo u Rwanda ni igihugu kigendera ku mategeko oya u Rwanda ni igihugu kigengwa n'amategeko kishyiriyeho kandi nta uri hejuru yayo mbere y'uwo ari we wese mbere y'umunyarwanda uwo ari we wese kuva kuri nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame hejuru ye nta wundi muntu uhari nyamara hejuru ye hari amategeko nawe yari aramugenga bivuga ngo nta muntu n'umwe amategeko adashobora gukurikirana igihe yanyuranyije nayo bamuriki rero bamuriki Edouard hari mageragere niwe wa mbere ugiye yose ahubwo yumbaza ngo asanze niwe wisanzeyo asanzeyo benshi asanzeyo abandi asanzeyo n'abamuruta asimbuyeyo n'abamubanjirijeyo cyangwa n'abanyuzeyo mbere ye ese bamuriki ni umuntu w'igitangaza cyane kiruta wari perezida w'u Rwanda Pasteur Bizimungu ntabwo mubizi ko amategeko yamukurikiranye akajya muri gereza agafungwa akagaragara nka bandi bafungwa ariko amategeko agakomeza gukora akazi kayo ikaza kugera ubwo arekurwa agafungurwa ubu akaba ari iwe n'umuryango we akaba ari mu buzima busanzwe ubu niwe ntanzeho urugero wa mbere
bamuriki se aruta wabaye ministre w'intebe w'u Rwanda duteri Pierre Damien Habumuremyi igitangaza kirimo niki ari nayo mpamvu uvuga ngo ariko abantu niba ari ukubera ko bafite umwanya kibi bamuriki ntabwo namutaho umwanya ntabwo nafata umwanya wo kuba kuri bamuriki bibaye na ngombwa nabikora ariko nkabikora kugira ngo nigisha abanyarwanda mbaha amasomo mbaha amakuru mbaha ubusesenguzi bwanjye uko ushobora kumaza uti urabona byaratewe n'iki icyambere nakubwira nagusubiza ngo byatewe n'uko yakoze ibyaha nk'abandi banyarwanda nyuma yaho nkaba nakubwira n'ibindi biri filozofike cyangwa biri mu bundi buhanga n'amateka n'imyitwarire y'umuntu hanyuma rero uwarugize uti nakubwira aho biva naho bituruka kuvuga ko agiye nk'intasiho urakeka ko byabituruka kuki ibi biraturuka ku babyumva uko nguko intasi ijambo intasi ijambo intasi sinzi niba murizi oya yibyo ndeba namwe mwabonye nabandi babonye isi yose itangazamakuru mwese ibyo mwabonye nanjye nabonye nuko bamuriki yakoze ibyaha yiyemerera ibimenyetso bikagaragara ntabihakane amategeko akamukurikirana akamufatira ibyemezo akamuhana uyu munsi akaba afunze ari muri gereza nk'abandi bose ari muri gereza icyo ugikotinge muri kiganiro tugiranye ubumbivugiye kubera ko hari ibyo maze iminsi mbona ngo igorora ngo mu kigo kigorora oya sinzi niba iyo myito tuzigereza tuza amagereza yo mu Rwanda tuza amagereza yo mu bindi bihugu ku isi hose mu bihugu byose aho abantu bafungirwa kubera ibyaha bakoze hitwa muri gereza by'umwihariko reka wenda nambuke imipaka njye mu gihugu kiyita uko njye sinkita igihangange cya Amerika Guantanamo irihe iri mu kihe gihugu Guantanamo ni gereza cyangwa ni ikigo kigororo ntabwo mubizi reka njye mbisubize gereza ni gereza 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 ni ahantu hafungirwa abantu bakurikiranyweho cyangwa bakoze ibyaha baba bakekwa cyangwa byarahamye bagakatirwa ni gereza rero ubwo ndashaka kukubwira ngo iyi nyito njye sinyemera ngo ni ikigo kigorora oya ikindi cyaza cya kabiri ndakubaza kuri bwana Bamuriki Edouard kuki afungwa byatunguye abantu benshi mu mbaga nyamwinshi cyangwa mu mitwe y'abantu kuki hari harimo ko Bamuriki atazafungwa kuko ndabyibuka ubwashyize tuganira nawe wabishidikanyagaho Bamuriki yashoboraga gufungwa cyangwa ntafungwe ariko amategeko yarebye kandi afata umwanzuro w'igikwiye impamvu nk'uko bimbajije nuko yakekwaga yarakekwaga gukekwa rero havamo ibintu bibiri ibyo umuntu yakekwagaho bigaragaye hashingiwe kuri ibi n'ibi n'ibi ko atabikoze harimo gushidikanya ibimenyetso simusiga byegeranyijwe biragaragaza ko yabikoze ariko hejuru yabyo harimo ko abyiyemerera arabyiyemerera akabisabira imbabazi kubisabira imbabazi havamo bibiri kuzibona cyangwa ntazibona mu rwego rw'amategeko imbere y'inkiko
kandi bitavuze ko ejejo bundi adashobora guhabwa imbabazi ariko bikurikijwe amategeko n'inzego zifite mu bubasha muri make yashoboraga gufungwa inabyo byabaye kimwe n'uko atashoboraga gufungwa byose birashoboka amategeko ntabwo abereyeho guhana gusa abereyeho no gushyira mu gaciro akavuga bati kubwo uburemere bw'ibi byaha bw'iki cyaha uyu muntu arafungwa cyangwa se kubwo impamvu zigaragara nyorosha cyaha uyu muntu azakomeza kuburana adafunze ubwo rero icyavuyemo nuko amategeko nuko ubutabera nuko ubucamanza cyangwa ubutabera bwasanze hari impamvu zikomeye zituma agomba gufungwa nyuma yo kumukatira bamaze kwegeranya ibimenyetso byose bigaragaza ko nta mpamvu n'imwe ihari nta mpamvu n'imwe ubutabera bubona nta mpamvu n'imwe urukiko rubona yo gushyira muri za mvugo zanyu imiyaga kumworohereza ubujyaho yakoze ibyaha arabyemerera ibimenyetso birahari bidashidikanywaho ibyo bita mu gifaransa indice sérieux de culpabilité imuhamya yagomba gufungwa rero ariko ntabwo birangiriye ahangaha ashobora no kujurira abantu banabyumve neza buriya umucamanza mu gusoma urubanza mujye munabigenzura neza kuko hari ibintu abantu benshi bajya bajyaho bakavuga hari n'abavuga ubusa bakabwejagura ariko batabanje kureba ibyo amategeko ateganya buriya umucamanza mu gusoma urubanza atiprononsheje cyangwa atatuye prononciation ni ukwatura mu kinyarwanda ngo avuge ati urukiko rutegetse kandi akabyandika uyu munsi muri kopi y'urubanza bikaba bigaragaramo akabyandika akabivuga rutegetse ko ahita atabwa muri yombi ahita afatwa akajya gufungirwa muri gereza runaka iyo bitari ibyo ngibyo abantu ntimukibeshye ko ngo mwumve ngo kuki ngo batamufunze oya umucamanza iyo atabivuze muri audience publique cyangwa ku mugaragaro iyo asoma urubanza ngo binandikwe muri kopi y'urubanza ntabwo umuntu ashobora gufungwa ariko iyo ari uko bimeze niyo mpamvu wabonye ejo bundi mwumva ngira ngo ni kuwa mbere nimugoroba urwego rw'ubugenzacyaha RIB rutangaza ko rwamufasha mu rwego rwo kubahiriza icyemezo cy'inkiko icyemezo cy'urukiko ukamujyana muri gereza niko amategeko ateye nuko bimeze ni uko bimeze hanyuma rero tugane kuri topic no munsi dukurikiye ibyo twaganiriye nabyo nyine barabyumvise hari ibintu biba biteye urujijo nyine mu baturage niyo mpamvu tuba tubiganiriyeho kuko urebye mu makomantere y'abantu ubona bamuritse agiye nk'inasi mwitonda bari muri gereza burabura tuba tuganiriye kugira ngo bibe claire oya reka nkuweho urwo rujijo ariko ku giti cyanjye abavuga ibyo ni ukwivugira nyine mbese ariko ubundi kuki usanga hari abantu birirwa babwejagura ngo mu Rwanda nta demokarasi ihari ariko ntibarebe n'ibyo ngibyo abantu baba bandika bavuga kubera ko ari uburenganzira bwabo vuga ngo bamuhiki yagiye muri gereza nk'intasi ibyo ni za speculation ni ku giti cyanjye n'ubugambo ushobora no kubyita ubujajwa bw'abantu birirwa bacuruza amagambo bo hanze nibo babivuga cyane cyane muri bariya bita ngo ni za opozisiyo nahoze nanabireberega
Bambari, Babari, Nabizi, Nabiona, Harabate, Kamutke, Harivisam, River Hans, Yongio, Avit Papadi, Thomas, Nahima, Avit Kawajan, Poro, Naga, Navand, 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 Bambibon. Yanu Jasqua, no gam. In Hassisi, Ajagutati. Bamporiki ajya gutata iki muri gereza? No. Bamporiki yakoze icyaha, yakoze ibyaha, amategeko aramukurikirana, ubutabera buramukurikirana, arabyemera gukora ibyo amategeko ateganya. Agiye gufungwa cyangwa nako yagiye gufungwa. Ubu ni ugeze imageragere wasanga mo bo simbizi ni bangunga abantu bazamusura ariko nanyi bo ni bangunga ni hambi kusura umuntu ufunze wese kwakatiye arakatiye kabiri nubwo yaba yaravuriye ariko arakatiye reka twese reka nanyi nangiye kuvuga ngo twese oya nanjye ndi mu bafunzwe Imana izabikurinde Imana izabikurinde izabirinde n'uwari we wese ariko kubikurinda sindi gukoresha imvugo yindi bwangu mani fashuyifashije oya ndagira inama umuntu wari we wese nange nyigira mu buzima bwacu bwa buri munsi mu byo dukora dusaba imana iturinde icyo ari cyo cyose cyatuma tugwa mu cyaha amategeko akadukurikirana tugafungwa kuko gereza ndayizi gereza sahana gereza sahana ariko Na muri kiduwari ari muri gereza arafunzwe babyita gukora sheme babyita gukora uburoko agiye gukora uburoko bwe agiye gukora ibihano bye ndakomeje akazi nko kandi bavuga akaye kazi ko yari ko tuzi ko yari urwego yaragezeho yari umunyamabanga wa leta muri ministeri y'umuco Nune yaguye mu byaha yakoze ibyaha arabyemera ibyo nta gikangisho nta gushakisha nta kugoragoza nkuko twarabibonye avuga ati nimumbabarire muri bya binyarwanda bye oya yo bamubarira wowe wari kwifata nk'ikibazo nta kibazo nari kubibona mu rwose no kutesa Ninde se wari ku ninde erega n'imbabazi ziracyahari. Ejo niba yaravuriye cyangwa kuko yakatiwe n'urukiko rukuru. Wibuke ko hari urukiko rw'ubujurire. Urukiko rw'ubujurire rushobora gufata ibindi byemezo. Mu byo bita gusubirishamo urubanza ingingo nshya birashoboka. Bikanga akaba yajuririra urukiko rw'ikirenga bikanga ariko hejuru y'ibyo byose ingingo y'111 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda riha ububasha umukuru w'igihugu wo gutanga imbabazi ku uwo ari we wese icyo mujye mukibuka ashobora kumuha imbabazi nk'uko yazihaye n'abandi ba Ingabire Victoire n'abandi n'aba Dutiri kandi damiye hawe umuremyi yabahaye imbabazi se n'abandi ntabwo muzi abantu mukuru w'igihugu aho imbabazi abadamu abana b'abakobwa bakwemye inda abana batoya n'indi mukuru w'igihugu adaha imbabazi kubera impamvu imwe gusa yuko abyemererwa n'itegeko nshinga nk'umukuru w'igihugu mu ngingo yaryo 111 ntabwo nibuka niba yarahindutse ariko nuko mbizi nta byacitse rero byacitse nta kidasanzwe mu ifungwa rya Bamporiki Bamporiki agiye gukora ibihano bye ntabwo mbere hano kuri iyi mikoro ya Baraka TV guhakana cyangwa kwemeza ibyo abungabo bavuga baravuga ibyabo ngiye ndavuga ibyanjye ariko icyo nakubwira mpagazeho yewe abo bose babivuga abenshi babivuga ntabwo bazigereza
ntabwo barafungwa. Iyo ugeze hariya muri gereza uzaze nguha ubuhamya, urebe ibyawe, witekerezaho, wirebaho, wagira amahirwe ukabona umuntu ugusura, wagira amahirwe ukabona usohotse mu gipangu nibura umaze iminota itanu hanze ureba ikirere cyo hanze, abantu bajye bareka no gushinyagura. Umuntu yagiye gutata, yagiye gutata ibiki? Ubu ngubu bibaye ngo ukagenda ukamubaza uti ariko bavuze ko waje gutata, yahita aririra amarira yahita amanuka mu maso ye kubera agahinda n'ibiri mu mutwe we, kwanza nk'umuntu arabyakira. Ndagira ngo nkumenyeshe ko buriya Bamporiki ntashobora kuziyakira mbere y'amezi abiri. Ndakubwira ibyo muri gereza wagiye nayibayemo, ibyo ni ibindi bindi. Hanyuma rero turabisanisha n'undi n'ibyo tumaze iminsi tuganiraho, nkabona abantu baneye amabuye nayo batagusize nino kesi. Nabonye umugabo witwa Pasteur Claude ngo yagiye Kenya arasenga, uti Bamporiki najya muri gereza nzamburwa izina ry'ubupasiteri, nzajya mu kabari ncuruze inzoga nshyiremo n'amaroji y'indaya. Albert Niyonsaba, Baraka TV. Yego. Sina pasteur sinzi ni mpamvu mu kuvuga ngo Pasteur Claude yitwa Niyonzima Claude ndamuzi. Sinawe wenyine, hari n'abandi benshi nzi bagenzi be biyita abapasiteri biyita abavugabutumwa biyita njyewe ni uko mbivuga, kuko sinzi ababibise sinzi rero narabyumvise ngo yagiye Kanyarira, narabyumvise nabyumvise ku iradiyo imwe gutya ngira ngo n'ejo nyuma y'uko Bamporiki hatangarijwe ko Ribu yamugeze kuri gereza ya Mageragere. Muri iki kiganiro rero ntabwo nshaka kuvuga kuri Claude Niyonzima, ikindi kandi kuri iyi segonda uwo wita cyangwa mwita Pasteur Claude njyewe nzi nka Niyonzima Claude, ntabwo mwita Pasteur. Mbisubiremo, ntabwo mwita Pasteur, uretse ko ijambo Pasteur naryo tuzarigarukaho. Njye ndamubona yiyita Pasteur, yitwa mumwita Pasteur Claude, ubu nitwa Niyonzima Claude. Umuhanuzi akaba n'umukozi w'Imana. Yego. Njyewe muzi nka Claude Niyonzima kuko ngira ngo imyaka irakabakaba 20 munsi. Ntabwo uyu munsi imbere y'iyi mikoro nshaka kumuvuga, ariko nibiba ngombwa igihe nikigera nzamuva muzingo ku mpamvu imwe gusa. Ibyo maze iminsi mubonaho ku mbuga nkoranyambaga, kandi nzamuvuga ngamije ikintu kimwe, kumugira inama. Azakoreye kuri telefone, ukamuhamagara kuri telefone. Kubera iki? Mwebwe kuki mutamuhamagara kuri telefone mukamushyira kuri kamera? Uwe kuki yemera kujya kuri kamera? Ahubwo mbwira uti wazamuhamagaye ukamushyira imbere ya kamera ya Rwanda Rugari TV. Nzahitamo kimwe cyangwa nzabikora byose uko ari bitatu. Mwebwe mukunda byacitse ndabona, kandi njyewe mba nshaka ko si we wenyine, hari n'abandi benshi. Abo bagore njya mbona bikaraga. Se Kirezi bigeze hera? Kirezi umugabo w'ubu ngubu tuvugana ari kuburana, ndajya mu kanya. Yego yego. Ibi bintu by'abantu biyita ngo abakozi b'Imana ngo bahanuzi ngo bavuga butumwa ngo aberekwa ngo basizwe amavuta, umva rwose ndakwemereye, nutaboneka nzajya mbyikorera
kuri Rwanda Rugari TV nzaba naburiye ariko Kazimana yamuye tuzavuga kubita ngo nasizwe amavuta narimitswe ndapotere ndi bishop ndi umusumba ndashumuze nda kugaraya bose sinabonye se harabose ariko hari ntamiragira izindi harabose harababemera bwanshi ntabonye na president Paul Kagame ko yabakiriye mu isengesho bari kuganira ko byagenda kose reka nkubwire nyakuwa president Kagame n'umunyarwanda n'umukuru w'igihugu n'icyubahiro agomba ariko kwa boni ibintu siko nge mbibona nka Suman niyo nambaza nikimenye imenye rwose mbere yuko covid yituramo nishingano nyinshi afite najyaga natumirwaga mu kiganiro yabaga cyangwa yakoranaga n'abanyamakuru hari aho tutumvikanaga rero nkiyo bamwe nyakuba perezida wa repubulika ibi ntabwo bikwiye ngiyo demokarasi abo bateka mutwe birirwa bavuga ko ngo itari mu gihugu haye nababonaga duhana ibitekerezo perezida Kagame ni umuntu wemera imbaka kandi nibyo ayoboye igihugu abagira ngo yumve neza ibintu yabona ibimenyetso akabyumva hari ijambo ajya akoresha abantu ntibajya banabimenya nta n'ubwo bajya banakurikira iyo nyakubahwa perezida Kagame avuze ngo ndemeranya nawe hari icyo bisobanura hari icyo bisobanura rero kubaho ahura n'abavugabutumwa n'abanyamadini n'amatorero masengesho gusengera igihugu njyewe ndabyemera hari nabo nemerereka habo nemera abavugabutumwa ubibonamo rwose kandi babimerita babikwiriye ariko hari nabo uretse nanjye ubita abateka mutwe hari n'abandi benshi benshi miliyoni za miliyoni hari abandi babonwamo ubuteka mutwe mwashyize tuganira wagarutse kubo bita Eliane ugarutse ko Masharirene ugaruka kuri Mignone ya twabavuzeho gusa ni nawe yabavugaga yabavugaga abo bose bihore wavuze ngo ba badamu ngiye ndeba badamu dufite ariko se ntabwo ntabwo nakwandi nakweretse aho byanditse muri bibiri ya ko badakwiye no gutinyuka ngo bavuge se gukora bidakwiye witwa umuteka mutwe wakoze bidakwiye abateka mutwe barahari barahari muri bo kube ni nayo mpamvu we n'abahora ku mbuga nkoranyambaga umuhanuzi uraha muri bicyo ariko kameraman urimo urandeba neza kambivuge bari abantu bazi uko bari mu byaha dukurikije amategeko u Rwanda agenga u Rwanda ibihe byaba ubwambuzi bushukana kugumura abantu guca ibikuba tagenda hariya ngo ibintu birarangiye igihugu kirarangiye ntawe uzi bavuze ngo umunsi w'imperi kuzaba mu mwaka w'ibihumbi bibiri buriya ni uko leta n'inzego zibireba zabashyiriyemo imiyaga imageragere amategeko arahari guca ibikuba gutera abantu ubwoba gushishikariza abantu kujya gukora ibibi asma ko iyo bavuga bari gusenga gutera abantu ubwo bukavuga ngo isi yarangiye u Rwanda rwarangiye umunsi w'imperuka waje ibyo ni ugutera ni iterabwoba amategeko y'u Rwanda ntabwo ibyo bintu ntabwo ajya ntabwo abyemera undi nawe akajya hariya ngo
kanaka nafungwa sikurodo warumbi sikurodo warumbi niyo nzima ngiye ndamwita niyo nzima Claude wowe mwitukushaka je ari yaza wapotere rya jewe we we simbi ntaje bivuga nka nanye nza pastor umwana mu batamye ngewe Unaurare tutubwiye kugiye kujuhanura sasa. Ndi umwana mu batambye rega. Reka mbagire inama bari abantu. Bagenze gake. Bagenze gake. Nyambabona mbanbareba. Mbanbareba rwose. Bo. Claude niwe yaravuze ngo bamuriki ntazafungwa. Ngo nafungwa harya ngo zacuza akabari. Abwamburwa nande se wabumuhaye na Kristo bande baye ba sari kubunga ayo rihe torero simbizi afite dini afite torero ntabwo ubizi uri ubu mutunga mikoro nawe ubwo nawe uri nkawe nawe uri mu Kigali nawe uri mu Kigali yabe mufite ibibazo bikomeye cyane yimba mubaza uko nzaranye na umuhanuzi nyire bigakunda naye byo kumaze none se uticane yarahurira undi uzamubaza uko za umuhanuzi utazi uko yabaye umuhanuzi se kuki mutababaza murinda gutuma igenda umubaza utasumani niyo nambaza umuyobozi wa Rwanda Rugari TV na Rugari akadomo rwa yarambiye yaranze byo nzakubaze ngo ubundi ubuhanuzi wabukuye ndakugize umuhanuzi ndi dukugize umuhanuzi kimwe nuko nzakubwira ngo genda umbarize kanaka ndi dukugize intumwa y'Imana kimwe nuko nzakubwira ngo genda umbarize kanaka wajizwa potere nande cyangwa bishop se byanditse dore bibiliya de signe byanditse ijambo kazagira umuntu dore ngiye arabo nabonye bakoze komantere ariko wa muntu kujya atampaye bibiri namuntu namwandikiye ngo biyangira shaje najyo bitwaye bose bahere kuri page ya mbere bandi ahantu handitse bishop kuva ku itangiriro igice cya mbere umurongo wa mbere kugera ku byahishuwe igice cya nyuma umurongo wa nyuma bishop yanditse mu bibiri apotre nde intumwa zane za Yesu ibyo ni ibyo se kari gusezeranye yego apotre niyo se apotre intumwa y'Imana reka wenda twitse kuri topic reka mufite ibiganiro byinshi ahubwo mubahe tubahe zaguye n'abandi hari abo njya numva bambaza bari bakora za ibiganiro bya gospel ku mbuga nkoranyambaga ariko bajye uzashaka kuza ko mu kiganiro ajya nyemerera mfatiye bibiri ya muntu aba ari yo nkoresha si gospel cyane si gospel bajye babyemera rero mukandi kanya wabwagutse uvuga uti bakora ibyaha batazi iyo urebye mu ma message cyangwa muri commentaire nyinshi usanga abantu bagarukaho uti kanaka yaranyambuye kanaka n'ama mafaranga bigenda bicyanga nsengere ibintu nk'ibyo ubona hari icyo leta yakora kugira ngo ikurikirane nubwo n'amafaranga umuntu yakira adafite igisobanuro cyayo cyangwa se n'uwo yakiriye akaba adafite imenyetso cyangwa se icyo yatangiye ubona hari icyo leta yakora kugira ngo ikurikirane bino bintu byaba byiza abo ngabo nanjye njya mbabona ariko umuntu utarangije inama utaragira icyo ambaza utarambwira ikibazo cye njye ni umunyamakuru ariko mfite sindi umunyamategeko w'umwuga ariko mfite ibyo nzi ku mategeko uwo nguwo aramutse aje namubwira nti dore ibi biteganywa kandi biganirwa biganwa n'amategeko nkamugira inama yo kugana inzego zibishinzwe by'umwihariko sori urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB hanyuma rugafungura dosiye kuko hari ibyaha bibiri kandi ubushize ngira ngo nabikubwiye hari icya cyitwa escroquerie uburiganya hari n'icyitwa extorsion ubwambuzi bushukana sibyo bwesikora iyi telefone ishobora
uramutse uyitunze uyiguze kubera ibiyirimo wagenduka umbaye 100,000 wagenda bakaguha 300,000 yonesikorokeri para kwisikurutse cyangwa se I telefone ndayikugurishiriza hari umuntu yishaka araguha 200,000 ukayimuhuti ngende yigurisha unzane yonesikorokeri Nta cyaha kiba cyabayemo. Mu gihe uyimuhaye bakamuha 300,000 Yakubwiye ngo hari umuntu hari telefone ufite iyi ngiyi hari umuntu wambwiye ko ayikeneye kandi bashobora guha 300,000 Ngaho yijyane unzane ayo mafaranga arayijyanye amafaranga ntayakuzanira yakwesikorotse yakurebye mu mugongo None ugambuza ubushukane ni mikoro yawe ndagusengera ihindukemo kamera ni mikoro yifate ngiye kuyisengera ihindukemo kamera ngiye kukwaturiraho ngiye gusengera ngiye kugukoreraho isengesho hanyuma ejo uzuriye indege ariko urampa amafaranga Urama amafaranga abo bagore bose se maze iminsi muvuga ntibabaha amadorari abo bose se nta bitari ngombwa kugarukaho ntibabaha amafaranga urashaka kugura imodoka nta nabo wumvise bavuga ko bagiye kugura indege nta wumvise cyangwa urabitinya rugagi ntabwo yavuze ko agiye kugura indege yavuye no kuyirambagiza ubu se igihe yagendeye yagiye kuyizana ko atarayizana se igihe yagendeye harubwo ava mu bise azayizana nawe temporute nashaka kuganisha cyangwa kurasa ku ntego yo kuvuga ngo icyo bita extorsion ni ubwambuzi bushukana kukubwira ngo baragusengeye ngiye kugusengera hanyuma ejo uzagura imodoka ejo uzajya I Burayi ubonye akazi Imana inyeretse ko ugiye kuba umuntu ukomeye ugiye kuba depite bagiye kuguha umwanya bagiye kugira ministre birangiye umuhaye amadorari 1,000,000 ibyo ni ubwambuzi bushukana nihuse nk'uko wabimbajije inzego bireba nabisabye kenshi by'umwihariko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu ibi bintu rwose rubyinjiremo aba bantu biyita abavuga butumwa abahanuzi b'ibinyoma njongereho yego hari uwambwira ngo none se wari uwo wabahamagaye yego nibyo ubona se ko hari nabo ukuri ariko nawe wemera ko nyabarongo yicuyizaniye nyabarongo yicuyizaniye gutyo wemera ko ibyo abapfu birya abapfumu se mu kinyarwanda ibyo abapfu birya abapfumu abapfu ni abo ngabo bashyira amafaranga abapfumu ni abahanuzi b'inyuma b'ibinyuma uticaniye ntaragurira undi wowe ntugira n'indwara rwo kwishima icyakora hari ikintu nemera muri iki kiganiro mbivuge abanyarwanda bafite ibibazo by'imyumvire kabisa naraza kakubwira uzareba aba bantu yita abahanuzi baba abagore baba abagabo ukaba umuntu umuzi ejo wundi atajyana n'ipantaro yo kwambara ubu arambara kositime y'300,000 buriya muri ku ruhande yakubwira ati ariko wowe urashaka iki yakubwira ati ibyo bapfu birya bapfungu bajye bayatuzanira nyine nibita diru no gushushanya zasima ntabwo mera ko abantu b'ukuri babaho bo nubwo we ntabwo hehe ku isi no mu rwanda ubereye iwacu mu gihugu cyacu precise ntabwo gitwaze hano ko bugesera azaba ikibuga cy'indege ubu ntigihari ni gitwaze gitwaze niwe wahamiye ko bazubaka ikibuga cy'indege cy'I Kanombe ibya gitwaza nushaka kubimbaza nabyo uzaze mbikubwira
Imana igiye kuzibarimbure ari umunyarwanda ari muri aba tuvuga ntabwo muvuga none ariko nzamuvuga nirwaza simbizi nabyo nzikereka niba ari we wari ayo makuru wabiye afite oya nagaranya none kucyuvuze gitwaza eh kucyuvuze gitwaza kare twaduka mu jambo kandi ngiye nigeze mukubwira kare twaduka mu jambo ngiye ayo mayero yanyu nayo madolari yanyu nta nayo nkeneye ariko niba mutihanye Imana iraje batwikane nayo nibi abazungu bakanwa amazi bati uyu mwirabura uvuga ko nta mafaranga akeneye nta mayero akeneye bitebye byarangiye gute se bamuhaye ubanza baramuhaye nka toni yayo igitangaza ariko byose Imana iravuga ngo ubyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mpamwe nawe rwose ariko nzaguhana mbishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana Zaburi igice cya 51:21 aba bose rero Imana yatangiye kubishyira imbere y'amaso yawe naba ngabo ubona barimo bivamo bivamo akavuga umugore akajya hari akavuga ibye akavuga amahano abagore bundi barwaye cyane aba abo ngo na bavuga butuma ba evangeliste ba apostol ba bishop nyirakanaka ba apotre kanaka intumwa zi muraje mubone umujinya w'Imana ugiye kumanuka hago manuye nkabo kuko ntago meze nkabo ariko murimo murabibona uwo waruzi uko igitangaza wajya kumva ngo yagiye ni wajya kumva ngo eh ri yasi ejo bundi wabwirizagara none none usigaye yirwa mu busambanyi n'abagabo b'abandi n'utwara abagabo b'abandi aye nabagira gutya bagakwepa ngo bagiye muri misiyo hanze ngo bibwiriza butumwa kandi ari kugira ngo bakwepe induru z'abantu ntabuzi bari mu manza barwanira uruhimbi n'amaturo ntabuzi ntibutabaze uzambwira ese ko ari ibintu biba byagiye ku mugaragaro niba utari bukuzamura ntabwo mbazi nzabakubwira cyangwa nawe uzabishakira nawe unamenye uzabamenye uzabamenyera ku mbuto zabo Yesu yarabivuze ku mbuto zabo tugana ku musozo w'ikiganiro inama kuri aba bantu babiri bashaka ubuhanuzi no guhanurirwa ndetse n'inama kuba bahanurira icyo nababwira wese ko nayo kuzabibabwira buri wese ku giti cye ariko ntacyo reka mbivuge imbere y'iyi kamera inama nabaha ni uko bashaka ibindi bajyamo bakareka iyi myitwarire tubona bafite ibaganisha ku butekamutwe no kwishyira ku karubanda kubeshya ibinyoma noneho by'umwihariko kujya mu byaha baganisha mu byaha bihamirwa n'amategeko y'u Rwanda
ufite code penale hano wenda sigumba ko ariko ndayifite ngi gitabo cy'amategeko hano urumva ibi bintu byose buriye birateganyije ya mategeko arabihanira ibi baba barimo nzakimera nde mategeko ara uzaje kugishakira cyangwa nzakurangira aho uzakibona inama nuko bakwikebuka bakwitondera ibyo barimo bakwitondera ibintu bavuga imbere ya za kamera ku mbuga nkoranyambaga kubera ko ejo bundi bashobora kuzisanga bagonze urukuta rw'amategeko icyo hundira urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyahari nuko bariya bose buriya nuko mutabimenye ariko ngiye mu kazi kanjye ndo munyamakuru hari ibyo menya benshi barabahamagara nabwo batari ko dore ibyo umaze iminsi uvuga dore ibyo uvuga birakuganisha bishobora kukuganisha mu byaha bakabikwereka rwose ibyo wavuze ikiza nuko hari abahita babibona bagasanga ntibari babizi bakanashimira ribu bakavayo bahinduka bahindura ibyo bavugaga ariko by'umwihariko ku bijyanye n'umugabo witwa Claude Niyonzima ndamugira inama imbere y'iyi kamera imbere y'iyi mikoro ya Baraka TV nabonye muganira cyane nanjye nzamutumira tuganire ni ijambo rimwe nagabanye umuvuduko mu byo avuga ni ijambo rimwe Claude Niyonzima nagabanye umuvuduko mu byo avuga mu byo amaze iminsi avuga kuko mbamureba uko aba yitwaye kuri mikoro kuri kamera mugiriye inama izindi nama zinakomeye aka ni akantu gato cyane gato ni akantu kangana n'uruhu ariko mfite indi toni y'inama namugira kubera ko arabizi ko tuziranye kandi arabizi ko munsi nzazimugira bwa mbere imbona nkubone nicanye nawe atari kuri kamera cyangwa kuri mikoro bwa kabiri imbere ya kamera ya Rwanda Rugari TV bwa gatatu natazumvira uzumugire ya munyarwanda yavuze neza ngo uwanze kumvira se na nyina yumvirije inama tegeko kandi ngo iyo utikubisa gashyi uragakubitwa na mpagarikiye kino kiganiro kereka niba hari ikindi kibazo wenda umukozi w'Imana nta kindi kibazo nababaza ntabwo ni umukozi w'Imana iyo nyito umukozi w'Imana uzaze nyiguhe n'ikiganiro kuko nanubu ndakibaza ngo abiyita abakozi b'Imana yabahaye akazi ryari kontara yayo nabo ni iyihe ariko ubundi mwagiye mwibabaza umukozi w'Imana umukozi w'Imana si ishyanura umukozi w'Imana Imana urayizi ubundi icyakora hari abunzi bakora izindi mana zirimo bayari zirimo dagoni zirimo ariko niba ari Imana ishobora byose umuremyi w'ijuru n'isi itagira ikisa nacyo Imana yivuga ngo nduwiteka niryo zina ryanjye icyubahiro cyanjye sinzajya undi n'ishimwe ryanjye sinzariha ibishushanyo bibaje Yesaya 42:3 hari abakozi ifite hano ko bwashyize umwiru uti mu bantu abakozi b'Imana barazwi kandi akazi baragasoje ibitabo byaranditswe na bino zarumye abandi ahubwo yarabiyitaga abashyira mu bikorwa ubutumwa bw'Imana abashyira mu bikorwa ntabwo ari abavuga butumwa abashyira mu bikorwa ibyo Uwiteka yategetse ibyo Uwiteka yavugiye mu kanwa k'abahanuzi n'intumwa zayo ibitari ibyo noneho reka nkwerurire
nkubwire ngo ngiye kurwana nabo ngiye kurwana nabo se kuki batansengera kuki kwenziko hara bavuga bati asumani kuko mu biganiro ku maradio ndabivuga imbere ya kamera ndabivuga kuki nta baransengera ngo bansishikishe uhinduke nawo nyindukane ukizwe n'uso rakishijwe nyizwe ibiki nkizwa nkizwe iki wese ndarwaye ngiye ndarwaye nta urwaye ufite ahubwo bo bo bakeneye gukizwa Timoteo wa mbere ibya mbere ya byose ndaguhugurira kwingingira abandi n'abatware kugira ngo bakizwe duhore mu mahoro twubaha Imana kandi kwitonda rwose abandi n'abatware Yes, murakoze cyane abari badukurikiye reka nshimwe n'umukozi w'Imana. Yani abinagiye umukozi w'Imana, ikiremwa cy'Imana hataraza kugira abazabona iki kiganiro kwa ngo noneho none Asumani nawe yabaye umukozi w'Imana. Ndandika ngo Asumani batijwe mu mazi menshi. Icyakora ndumuvugizi. Yego. Ndumuvugizi. N'umuharamizi. Ukuri kuwiteka iki kigano nyemera andike ngo Asumani batijwe mu mazi menshi n'ezo hano ni muri Yordan oya oya barabizi uwo wabibwiye yakubwira ahubwo uramenye bazakubwira baturiya muntu ahubwo mfite impungenge z'uko hari abazakubwira cyangwa bakabwira abandi abo basore n'abakobwa bakora ibiganiro bya gospel bati muramenye ntuzongere kwitwaza Asumani atazadukorera icyaha kuko bazi ko mbazi mbabikiye amabanga menshi kiyo ndi umusilamu kandi wanyuze n'umwe amadini yose yepo ikibazo bagira rero nuko amabanga yabo yose nyazi n'amabanga ari muri bibiliya yose nyazi nayacukumbuye nayasesenguye uyu munsi n'ubwo yaba ndi murabuzi abaciriritse aboroheje abaringaniye n'abigira ibitangaza cyangwa bo mugira ibitangaza barabizi Asumani murakoze cyane reka tubashimire kuri uyu mwanya muduhaye reka dushimire n'abadukurikiye bari mu mpande enye zigize isi amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba by'umwihariko duhereye hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda bari muri Afurika muri rusange ku isi yose aho dukurikiye uherereye wumva ururimi rw'ikinyarwanda nyagasani aguhe umugisha mwinshi cyane reka namwe tubashimire Imana ibahe umugisha namwe Imana ibahe umugisha ngira ngo nakagaruka kandi turiteguye nakagaruka cyose muzazi rwose ibyo mwifuza ko twaganiraho turi tayari turiteguye cyane ko njyewe nka Asumani niyo nambaze nemera ko ibingibi bifasha abantu benshi kubera biganije kubaka umuryango nyarwanda sosiyete nyarwanda guhindura imyumvire n'imitekerereze ibindi biganiro barimo icyo bita umuburo kuburira abantu aho ugeze hagarara habuze aho ujya nyamu itonde abo bantu ntabwo twakomeza kurebera ibintu nk'ibi abantu babatekamo twa abantu babisukura abantu bajya hariya bakigira ibitangaza bakigira abashushanyi Imana yaranyiretse ariko irye kanyarira hariya mu murenge wa ntuza wa Kinihira nanyuze mu Ruhango Imana ntabwo dukoresha bimwe n'abasore kugira ngo igire umuhanuzi wo mutazabisohoza neza bo benyine nyereka abandi dukoresha ngaho uwavuze ngo yeretswe ibinini none ntibyabaye niyijyane abujya ati narabeshye nimumbwire icyo amategeko ateganya okay sa murakoze ibindi tuzahurira mu ishuru ntabwo tuzongera guhura kuri iyi kamera yavuze cyane ariko abantu bagomba no kuruhuka mu mutwe ibiganiro nk'ibi ntabwo turwana cyane ntabwo tugira amahane cyane ari naho tugera tukaruhura abantu mu mutwe ubuse ntibari buseke murakoze cyane butanzazi hano hari igiturisho ubona nyine nshyiramo amaturo
Oh, yeah.